Nu, Sami! Hei! Unde hanno ughi? Ma Sami? Naș. Ma fa kichina mukuru wawe. Ughi zuhuri. Ma fa kichina mukuru wawe. Kwa mwari mwicanye hano induru zari zivuza aho umwe ari kwicundiyo na hava. Sami mwe yambwiza ukuri wari upfuye kichina mukuru wako. Komaje numba nakwitesheje rero. Mpira. Ako Sami wundi ukiba muzima. Mana we. Nesere ka mubaza kare kose. Komaje. Sko nigeze nkureba sko cyaje ni wacyangwa nari impumyi ntako nigeze nkureba koma bije ndumbitse wasubiye muri cyumba uri kugibwa kuko ari cyumba akumvisha yamaze wane yamaze samaze kumva yamaze wane vanaki tuzagira ngahe yagiye kwaze haguru kubugiye haguru nyine haguru kubugiye haguru kubugiye ibindi turatubivugana ngiye kubyumva kugira ngo bimubwiragamo akabyaga arabyemeye aya ya ase shame ko numbona ndi body hano ahamagara icyara Alo? Sheri amakuru? Sha nanje meze bo, padi. Sha waje kantura. Chiar. Ah, so, mizutes. Asta e reva, de ora mumirimo. Ako
reka nacyo mpfe kureba ego kumana. Uyu mwenda nawujyana mu cyaro cyangwa mu misa kuko ndeba ari mugufi cyane. Reka nimbona ari kagufi ntabwo ndibukamba. Aka gasengeri ko ndabona kagerageza da. Ndeba se na kari akabana kuko kukarankwiye. Nzi nambare ndebe nacyo. Hanyuma ubundi turebe ukuntu biba bimeze. Ni karibu. Tugomba gukora ibyo umuhungu n'umukobwa agomba gukora nyine kuganira nk'ubu wakagombye kumakara mu cyumba tukicara tukaganira nyine tukabyumva kimwe. Aya karibu mu cyumba cyanjye hoye ahubwo nyine wagombaga kuza tukiganirira ibintu bisanzwe biba biri aho ngaho nyine nk'abantu b'urubyiruko tungana tukungurana ibitekerezo urumva. Nimba ari ikintu wenda umushinga nungutse nkawo gusangiza ariko ibintu mbona uri kunza nawe byo kumva. Yes ureba ngwino nyegere ariko ntanyereke neza ntabwo arimo ndabikora ariko nyanyereke mana we manca umba wagira ngo ni nakubonye reka mubwi wagira ngo ni nakubonye kandi ndagutura ndagufotora sibyo asa none urabona udasirimutse noneho. Aya nukuri se iki muse ahubwo mwabuze utu tuntu ndamubwira ko ntadukuye sinakubwira kuko muzamubwira uzamubwire yuko ari iwanyu bayakoherereje ari ihene yanyu yawe wari waroroye ikibazo kwanguriye dutoye utu tuntu wajya ngo utu tuntu nitwa twe ejo ushaka bya bindi biza bikagera aha ngaho iri gukoropa reka nureba ahubwo utu tuntu nitwa haba hari ariko kugira n'ikibazo
Mugura mukuru wanje ha andasaminaye kabisa ariko birajyana ni neza na muntu rwose utabigwaho bega ba ako umwe muri bo tu cyangwa bombi undi mukuru wanje nzamusiga kana ni igendera kwansa po ako kavubaza nge wanzanya no kumfusha ubusa naguzi ibyo n'abakobwa bakora none se kandi bini bishira oya no urabikora cyangwa ntago ubikora umva basi noneho bigenze uko ushaka reka nkubwire uko ruko bigenze uko ushaka reka nkubaze uramamagaye unzana hano kumfusha ubusa ko kuza kunyerekana hano se oya ariko noneho ibintu by'abakobwa bikigihera reka nkubwize ukuru urabikora cyangwa ntabyo ukora nzi ko ngira ngo tuganire urabikora cyangwa ntabyo ukora ngaho bigenze uko byumva basi urabikora cyangwa ntabyo ukora oya baby ngaho basi bigenze uko ushaka bigenze uko ushaka igiko nshaka nkaguma muzika abakobwa na ufite ubushyuhe Kanyina nase sumbwe ngo mbigenze uko ashaka kamwe kanyina kuno bigenze oya oya urwo rwo ntago narurwanya rwose nase sumbwe ngo mbigenze uko ashaka oya oya aferekera aba tuza nkwereke tuza nkwereke ariko uko bigiye kugenda ko bigiye oya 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 meza ko ari kunuzi yambera sesoso kozi asike nati nakitahora soso karame boss ese mwahageze cyume cyanjye wari mu gukora bi nako jari yambwiye ngo muri mu masuku cyume cyanjye nari ndi mu ndatunganya imyenda ngo ntabwo mba ndi kubyumva ntacyo ariko hano se ko nduzi hambe nta kuntu wari ukaba uhakora amasuku ese kuno gatambaro ni samise wakahataye oya ntabwo napatiye uko narayikunze Yes.
subite ko numva uri kumbangamira. Nta kibazo ariko. Nise urumva ko ibintu uri gukora bise. Sajya wikanga umuntu agukozeho ute wibigira intambara. Aya nukagira ikibazo ariko reka ngo tube tuniganira ko se. Mbabarira rwose mpanagure nawe ameza nyarangize reka kumbangamira. Tuve gusuzugwe se. Ariko nawe uzi ko ni bosi hano iwanyu. Ariko bose nyine bose ariko ntabwo nyine wari ukwiye kumbangamira. Oya wigira ikibazo rega ariko se. Ariko ntabwo uzi ko nagukuye mu cyaro eh. Hano baza kuba agasirimu agataye keza asigaye bambara neza ariko se rega nyagera nta kibazo ntikugira ikibazo. Nta cuba. Iyo kure nta kibazo. Ni kumwe na bosi. Ariko wigira ikibazo gira. Wigira ikibazo. Jesus, even if it's Sheree.